Bishop Mugisha Gerard Sekanabanga nataza kunsaba imbabazi zamuyiye bibiliya n'uyu mwambaro we niwe wawumpaye yamuhaye ubutware mu murimo cyama kino kiganuma abapatiri akaza kugikurikira yamenya umupira urengera bisobanuye uyu mwambaro Bishop Gerard yampaye ni ijambo ry'Imana ndekuye mwene so naguhemukira akaguhindukirira umubabare nataza kunsaba imbabazi nanjye mpambiriye muri iri jambo yatoshye agaciro amavuta y'ubishopu amagambo yavuzeho mu rusengero wa Betlehemu Kicukiro uyakurikirana yamukurikirane bibihe ibihumbi kandi natasaba imbabazi ntazabura ubugingo buhora kuko icyo nemeranyewe ni uko buri umwe yababaje undi yego buri umwe yababaje undi ari rugagi afite uwabyemera utabyemera warasabye imbabazi Pastor Mutesi Nagize gute? Wabara sabye imbazi Pastor Mutesi. Amusaba imbazi kandi muri iyi minsi ari muri depression yawe ugiye gukana amakuru. Namukoreye iki Pastor Mutesi? Ahubwo ni ugomba kuza hano. Reka nkubwire ikintu wakoze kikambabaza. Wakoze kikambabaza nubwo twicaranye mu kiganiro nikubwire. Ni ukuntu watinyutse ugafata telefone ugahamagara ukabaza ngo nararanye na Pastor Mutesi muri hotel ngo cyangwa oya. Banza wumve. Ni ibihamya natangaga. Mutesi yari yaravuze ngo namubwiye ngo tujye kuryama igitarama ngo nzamugura ikanzu y'ibihumbi ijana na mirongo itanu urangije nawe utanga ubuhamya ko mwaryamye noneho jye natanze ibihamya ndavuga ngo kuki yavuze imuhanga ko twari kujya imuhanga kandi hari hoteli imwe twarayemo kuki yavuze ngo twaraye muri hoteli i Rusizi mese mwamukere ngo mvuge ngo twaraye muri hoteli imwe ntitwararaye muri hoteli imwe umugabo wagenda ukamusabaimbabazimwarararanye cyangwa mwaraye muri hoteli reba hano nsubiza Pastor mwarararanye cyangwa mwaraye muri hoteli yarampaye atarampaye se ushinzwe kubimenya wowe impamvu ndimo kukubwira ni uko uriya ni umubyeyi wasebeje kuri ntuza yawe uravuga ngo mwaraye hamwe ari we ari jye nawe uwisebeje ni wasebeje undi ninde cyangwa uyisebeje ninde byari bikwiye kwaza ngo kamara mbura abana ba indahiro tuba zimenyereye ku bantu bose nese ni jye utangaza kuba waramusabye akakwima nyine banza wowe ntabwo namusabye agari gitanga musaba kanyima yego musaba kanyima yaraguhaye se nawe nagusabye ko ibyo ngibyo ko ndi umukirisitu nawe ntiwanyima nakukunda musabe muzahabwa mutitirize natitirije none ubwo rero ugiye kujya ujya kuri audio ya Scovia avuga n'umunyamakuru yaravuze ngo rugajya afite etage imuhanga hasi yashyizemo urusengero hejuru ashyiramo amacumbi ahandi ashyiramo akabari na butike wabyumvise afite etage imuhanga aho rero urumva nuvuga ngo yamuhaye inyubako yaraguhemukiye akaba byemeranywa nawe n'umutima we aza gusaba imbabazi iyo umutima wanjye ni kumbwira kandi ibyo none nawe ugiye kumwaka ubugingo noneho rero umva noneho rero icyo yaba umwataka ntabwo wabonye ikiganiro yakoze ejo wamwatse ubugingo ejo yakoze ikiganiro yavuga ngo njyewe nawe Bishop wanjye nambaye uyu mwenda nutaza kunsaba imbabazi shingiye ku magambo wambwiye nsezeranya mu buryo ubu naje hano kumubaza mushingiraho mwaka abantu ubugingo kuko yes reka tubasuze kandi tubahe ikaze mwe mudahema gukurikirana ibiganiro bya Karame na none TV ndetse n'Ikaze TV Rwanda nizere ko mumeze neza hanotse muri nizere ko Uwiteka akibarinze kuri kamera za Karame na none TV ndetse n'Ikaze TV Rwanda dufite abatumirwa beza cyane umumama mwiza cyane n'umupapa mwiza cyane Pastor Claude Karame Imana ifite PS Amen. Ifite? Imana ifite PS. Imana ifite PS. Uraho neza tukwita umwari, tukwita umutegarugori, tukwita iki? Umutegarugori cyane. Uri umutegarugori. Turakwakira mu kiganiro rero. Urakoze cyane. Uriyumva ute rero gukorana na Pastor Claude? Ndiyumva neza. Uyu mugabo afite amavuta? Yego se. Uvana guhanuriye. Nesiza. Uravuga mu yandi bagira gutya. Oya ntagutitira Pastor Claude ntagatitira biriya ntago arahanura gusa ntakubeshye biriya ntago byamfata ariko reka ntangire musengera Pastor Claude ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu umubyeyi wacu Bikira Mariya nkweretse Pastor Claude muri iki kiganiro umugirire neza
nk'ukuri umubyeyi w'impuhwe nyinshi umumanukire mu mutima kugira ngo iki kiganiro kigende neza mbigusabye mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo amena usenge igihe adataramwana na rumwe mana dusenge iki kiganiro cyeze igihe umugisha gitungurira utunga ubugingo ibibi giturukamo gitunga ubugingo bwa buri muntu wese kandi cyo tuzi neza umuyobozi wa gahunda Denise abariwe izina rye ryabo icyubahiro kandi ufate kuri Esperance ibyo tugiye kuvuga byose Amen, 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 amen. Amavuta, amavuta, amavuta. Abantu bo kwikaze TV Rwanda na Karamira none. Kandi n'ubundi buryo tuvuze umubyeyi wacu Bikira Mariya tuba tuvuze n'Imana Data. Umuntu wese n'ukwemera ko. Ese ntibyari hagiye. Nese numva wagize gutya numva ntabwo ufata. Ntabwo nagize gutyo. Ntabwo nagize gutyo mbeshyera. Wagize gutya. Yego. Wabuze icyo usobanura se? Ku izina ry'Imana Data. Na mwana na roho na mutagatifu ubu mutagatifu nuvuga ngo biri bivuze nari nimaze kubivuga mutagatifu atuye uburyo twebwe twemera imana no butatu mutagatifu imana na twese turabwemera nta kibazo umuntu wese uko yemera ni myemerere ye reka tuyimwubahire yego Kuri Kaze TV Rwanda dufite umuyobozi wa ariwe CEO Pastor Claude hanyuma kuri Karamira none dufite CEO wa Karamira none TV Esperance Esperance na Pastor Claude mu kiganiro hanyuma rero tugende tukubite tubangura nta mwanya dufite turirutse cyane Pastor Karamira turabigenza dute ko musigaye mwanga mwa musigaye mwambura abantu ubugingo cyiza iuganira n'abantu ibindi yego ma kubera iki musigaye mwambura abantu ubugingo icyo kibazo ariko gute pasta bishop kandi ufite amakuru yuko ari inshuti yawe bishop ba bishop ni bishop rugagi inosa umuyobozi wa redeemed Gospel Church. Icyo kiganiro gikora navuyemo. Ni inshuti yawe. Ni inshuti yawe. Jewe se. Bisanzwe. Muhote. Atari kuvuga ngo muhe no murimo w'Imana. Ariko ni inshuti yawe. Uti nabimenye ne. Paste. Nubwa mbere nabona nkabona nkabona mu biganiro byawe byose. Agiye no kurira. Afugiye mu bishop Vujimu kuzima. Undrawa senyora kubita hasi kuko ibi ntona muvugiye uturi bugarukeho. Ntago abantu babyumvise kimwe. Muri comment buraya wakoze ikiganiro njyamo nkareba. Baravuze ko wabogamye. Hanyuma Esperance hari ibintu bimaze iminsi bivugwa. Abantu b'abayobozi bashaka kwaka abandi ubugingo. Abayobozi b'itorero. Iwanyu muri Katolike. Birashoboka ko padiri akwaka ubugingo? Reka nkubwize ukuri. Yego papa ntiyantumye kuza kuvugira Katolike, ariko reka nkubwize ukuri. Twebwe muri Katolike, twese turi abanyabugingo. Muri abanyabugingo. Birashoboka yuko musenyeri cyangwa papa yavuga ati ngewe nkwatse ubugingo? Oya, ntago ndabyumvaho. Ahubwo papa mbona atanga imigisha y'ubugingo ati Imana niguha ubugingo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Mutagatifu jyana ubugingo buhora urakoze cyane jyana amahoro ya Kristo Pastor haranditse ngo Yesu yaravuze ngo ntabwo nzababyanditse ariko birahari yego ngo ni nge nzira y'ukuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa Data ntamujyanye aka kanya muri iki cyumweru muri uyu mwaka muri uku kwezi dufite abayobozi b'amatorero reka mvuga umwe kuko wavuzwe n'umwe dufite umuyobozi w'itorero uhagara kuri kamera akavuga ngo mpagaze mu bubasha mpabwa niyampamagaye nk'umutambyi ndavuze ngo nutansaba imbabazi sinzabona ubugingo noneho nkatekereza nkavuga ko icyo kibazo mfite pasite kisubize muri isi twese turi gushaka ubugingo ko tutazi niba tuzabona cyangwa tuzabubura ni gute umuntu afite ubuzima bw'umuntu mu biganza bye bibiliya iravuga ngo ikihambiriwe mu isi amajoro kiba gihambiriwe mu buryo bw'umubiri ubugingo nta mategeko y'igihugu amenya ubugingo icyo ari cyo yego mu buryo bw'umubiri nta mategeko y'igihugu ayo ariyo yose
yamenye ubugingo icyaricyo kuko umuntu ashobora kugira imyaka 120 agatabaruka afite iyo myaka ariko akazabura ubugingo akazabura ubugingo yego ubugingo buhoraho rero ntabwo ari impanuka umuntu akora y'imodoka ubugingo buhoraho rero ntabwo ari urwayi busanzwe ahubwo ubugingo buhoraho ni cya gihugu yose zabagarutse guhemba no guhana bamwe bazazukira ubugingo buhoraho abandi bazukiye gukorwa n'isoni hanyuma bigenda gute iyo mushumba avuze ati ngewe nutaza konsa imbabazi n'ubugingo zabura gukoreye imana icyaha ubugingo navuze ngo ubugingo si ikintu tuvuga ngo ni umuvumo babyumvise neza ubugingo ni ikintu ni igihe umuntu atikiranuye na mugenzi we byari ngombwa ko bikiranura bari babifitiye ubushobozi noneho umuntu agasanga arikariza ngo njyewe sinamusaba imbabazi njyewe sinamusaba imbabazi icyo ni cyo gisobanuro cy'ubugingo urabyumva rero njyewe nta uriya ntacyo aricyo njyewe uriya ntacyo aricyo mu yandi magambo bivuze iki yesu yavuze ngo niba ufite icyo upfa na mugenzi wawe ukaba uzi ko wamuhemukiye umusanga umusaba imbabazi hanyuma mu gihe utamusanze mu musaba imbabazi we ashobora kugusanga kaba tikana karabe usobanuye nabo ubugingo none se pastor tukiraho ngaho uretse gato ubugingo usobanuye mbaze mubaze ntaramubaza ngaho ubugingo niki ubugingo ni igihe ubugingo ni igihe abapfuye bazazuka wabyumvise ubwo abapfuye bazaba bazutse cyangwa se abandi bakaba n'imperuka ariko ntagaragara n'imperuka ubugingo nyine n'imperuka inyuma y'imperuka bibiliya iravuga ngo bamwe bazazukira ubugingo buhoraho abandi bazukire gukorwa n'isoni hanyuma ubugingo ni ikinini ubwo bugingo buhoraho ni ubuki noneho ubugingo buhoraho rero ni abantu bakiranutse imbere y'imana mu yandi magambo umuntu ubura ubugingo ni umuntu utarabaye umukiranutse umukiranutse ni umuntu umeze pro ubugingo ni ikiburetse gatoya abanza utubwire ubugingo ni ubugingo ni umuntu uzajya mu ijuru ubugingo ni ubuzima budapfa abantu bazabona nyine tega amatwi wumve uzabona umuntu wese uzajya mu ijuru azaba ari umunyabugingo icyo kiracyumvise ntabwo rero ukuvuga ngo ni umuvumo ngo umuntu baramuvumye ngo yagenda agatsitara agapfa cyangwa ngo yarwara indwara runaka ngo akindutse ariko wumvishije ubugingo icyo ari cyo si ugukinduka imburagihe ubugingo mva pasta nanjye nkwigisha hano ubugingo ni ubuzima budapfa abantu bazabona mu gihe cy'igaruka rya yesu ni ukuvuga ngo ubugingo abantu bahera ubu babukorera sibyo kugeza igihe irangira ry'umuntu rigera gupfa k'umuntu kugera hanyuma icyitwa ubugingo buhoraho ni igihe uwo muntu yezu kirisito ntagaruka azazuka hanyuma kubera ibyo yakoze agahabwa ubugingo buhoraho kugeza uyu munota umuntu utanga ubugingo buhoraho ari mu ijuru turacyabuharanira twese turacyarwana ariko umuvumo noneho wemera kubaho yego ariko umuvumo ntabwo ufata ubugingo icyo muzahambira mu isi kizaba kigize gute umuvumo uba uturutse he ikibi muzahambira mu isi ni ikibi nta muntu ufite uburenganzira bwo guhambira ubugingo bw'umuntu hano uzabikora neza uretse yezu bajya bavuga ngo gutenga muri gatulika muratenga harya gutenga no kujya gutenga gushyira umuntu hanze ya kiliziya iyo umuntu ahagarikirwa amasakaramentu iyo umuntu yakoze ibidatunganiye kiliziya ahagarikirwa iki amasakaramentu mu yandi magambo ngo uwaba yabaye iki aba yabaye umukristo gito umukristo gito rero n'imbere ya kirisito yesu mu yandi magambo uwo nguwo abarwa nk'umuntu udafite icyerekezo mu mwana we ntabwo aricyo bisobanuye bisobanuye iki se ereka buriya bibiri avuga ngo mugandukire abagira gute ababayobora ngo kuko nta mutwara utwarira inkota ubusa bibiri avuga ngo amagambo tuvuga ku munsi w'urubanza niyo azadutsinda cyangwa adutsindishirize yego ibyo byo ni byo wabyemeye neza amagambo twe dusohora tukavuga ku munsi w'urubanza niyo azadutsinda cyangwa adutsindishirize none ko haranditse ngo ntuzacire mugenzi wawe urubanza
yego urinde uci rubanza mwene so ejo na utazakira ibyo nikivuga none kuke kintu cyagonze bishop rugagi saho gusabiri ni heshi biri bya ibyo byose kuri bishop rugagi hanya haruza kubibona muri iminsi yego ara hantu uvuze ngo nuramukupfuye udasabye mwene so imbabazi kandi uzi neza yuko mufitanye urubanza utikiranwe nawe ngo ushaka kuzabura ubugingo none se warasabye imbabazi pastor Mutesi nagize gute warasabye imbabazi pastor Mutesi amusaba imbabazi kandi muri iyi minsi ari muri depression rano ngiye gukana makuru namukoreye iki pastor Mutesi ahubwo ni ugomba kuza hano reka ngumbire ikintu wakoze kikambabaza wakoze kikambaza nubwo twicaranye mu kiganiro nikubwire nukuntu watinyutse ugafata telefone ugahamagara ukabaza ngo nararanye na pastor Mutesi muri hotel ngo cyangwa oya banza wumve ni ibihamya natangaga Mutesi yari yaravuze ngo namubwiye ngo tujye kuryama igitarama ngo nzamugura ikanzu y'150,000 urangije nawe utangahamya ko mwaryamye noneho nge natanze ibihamya ndavuga ngo kuki yavuze imuhanga ko twari kujya imuhanga kandi hari hotel imwe twarayemo kuki ntamusabiye muri hotel none se koba kawenda ko yabaye tuzaje gusaba imbabazi Mutesi ziki se zuko avuze ngo ya hata yaya ndwara ndeko ariyo bavuze ari Mutesi wavuze ngo namusabye ambeshera nange wavuze ngo twaraye muri hotel irusize nase mwari mukere ngo mvuge ngo twaraye muri hotel imwe nditwara yarayenyese twaraye muri hotel imwe umugabo wagenduka musaba uretse gato uretse gato wabonye oya uretse mwararanye cyangwa muri hotel kandi nsubiza ariko mwabaye muto reba hano nsubiza pastor mwararanye cyangwa mwaraye muri hotel yaramaye ataramaye ushinzwe kubimenya wowe impamvu ndimo kukubwira nuko uriya no mubiye wasebeje ikizi kuri nuza yaravuga ngo mwaraye hamwe ariwe arije nawe uwisereje ni wasebeje undi ndinde cyangwa uyisereje ninde byari bikwiye kwaza ngo kamara mbura abana ba indahiro tubazimenyereye ku bantu bose none se ninge ntangaza kuba aramusabye akakwima nyine banza wowe ntabwo namusabye agari gitanga musaba kanyima yego musaba kanyima yaraguhaye se nawe nagusabye ko ndumukirisitu ko ndi umukirisitu nawe ntiwanyima nakukunda musabe muzahabwa mutitirize okay none ubwo rero ugiye kujya kuri kamera wirate imbere y'abantu ngo ngusaba abagore gusaba se umuntu mwawe wubatse se badasabye abagore basaba abagabo hasabwa abagore hanyuma abagabo barasaba hariya ninde wakwimitse inde mu pastor inde ninde wakwimitse icyo ntabwo ari cyo umubyeyi wawe ninde icyo si cyo kibazo akosa nawe ko nawe ni Yohana niwe wakwimitse nawe ni Yohana mwaba pastor imwe nukwiye gufata aba bapasiteri mukabicaza mukabigisha kuba abantu nuko tugumye kumirwa reka twikomere pasita umupasiteri mugenzi wawe akuri yakoze kose cyangwa ntiyarikoze umupasiteri mugenzi wawe akureba muvandimwe mureke duhindure ikiganiro ntakosa yakoze akanwa ibyo katuye birasohoka wowe rero uhakana ubwe yarivugiye ejo bundi muri space ngo nashimishwa no kubona ndi kumwe nawe mu ijuru bivuga ngo buretse aha yaramu abantu baramaje ngo koko ngo ugatinyuka ukabwira umuntu ngo azabwira umuntu ngo nta bugingo azabona wowe utanga ubugingo ngo icyo na cyashimisha mu buzima ni ukubona ndi kumwe nawe mu ijoro okay none icyamushimisha ni iki ni igihe yaza kumusaba imbabazi akavuga ngo ariko koko ntabwo rero gusaba imbabazi ari agahato icyo nzi cyo niba si agahato okay umuntu yigumanira ibyiwe reka tujye niba wumva ko gusaba imbabazi atari agahato reka tuvuge ku bijyanye n'umuco noneho cumura twese turacumura urabyumva neza twese turakosa turacumura turavuga tugacumura twareba tugacumura turatekereza tugacumura icyo ari cyo cyose turacumura ntabwo turi abakirisito ntabwo turi abakirisito badacumura reka tuganire tuvuga byose abantu esipe banza wumve rero ntabwo bivuze ko kuba yaravuze ngo yashimishwa n'uko babana mu ijoro ni byiza kandi nibyo gikunze ariko noneho kubehera umuntu byo ubifata nk'iki nibyo nari ngiye kukubwira ngo reka tuganire reka noneho kugira ngo ibi bintu tubyumve urumva mubandi reka tuve muri bibiliya twinjire no mu muco kandi noneho kuba twicaranye ubu ngubu hari amavuta yo kurongorwa kugiyeho
karabaye none imana iye kugushakira umuntu w'umumaro amen amen kabusa koko nyumvire turi muri ntabivuze reka tuvuge ibyo tugomba kuvuga mu ndyanganye twagiye reka tuve noneho uyu mufitiye amakuru nta mugabo afite uze kubikata bino bintu iyo muri cyana fiance ntawa ibi bintu uze kubikata ariko yarabega ariko ntibuze abatereta gutereta kamerama iyo ni bikate oya araza kubitubwira impamvu cyabenga arabitubwira reka reka wumve reka tuganire ibyo turi kuganira urabenga kubenga ukunda kubenga ntabwo se no kwawe mpinduka mu kiganiro udatuma mburande reka tuganire ibyo twaganira ibyo byihorere reka reka tuganire noneho ibyanye n'umuco umuco kandi ibyo tuvuze nibyo ari umuco uturuka mu muryango tugaruke ku bijyanye no gusaba imbabazi no kwemera icyaha sibyo cyangwa se no kureka gushinja umuntu ibyo adakora gusaba imbabazi ubwabyo mu muco nubwo mubijyana muri bibiliya ntabwo ari umwihariko wa bibiliya buriya ni umuco mu muco nyarwanda iyo umuntu yakoraga ikijyanye n'icyaha cyangwa no gucumurira umuntu yaramwegeraga akamusaba imbabazi akamubwira ati nagukosereje mbabarira bakamuca icyiru cyangwa bakamubabarira no kubeshyera umuntu burya nabyo mu muco nyarwanda kirazira ntazasaba imbabazi buriya yaraguhemukiye akaba abyemeranywa nawe n'umutima we aza gusaba imbabazi iyo umutima wanjye ni kumbwira kandi ibyo wabonye none nawe ugiye kumwaka ubugingo noneho rero umva noneho rero icyo yaba umwateka ntabwo wabonye ikiganiro yakoze ejo wamwatse ubugingo ejo yakoze ikiganiro avuga ngo ngewe nawe bishop wanjye nambaye uyu mwenda nutaza kunsaba imbabazi nshingiye ku magambo wambwiye nsezeranya mu buryo ubu naje hano kumubaza mushingiraho mwaka abantu ubugingo koko ibi bintu ko mugiye guca ibintu yakubugingo none nawe ubwakegera sibyo reka nkwereke uramutse ngize gutyo ukavuga ikintu nk'iki wajya kumva mu itonde ngo pa ugira ngo ni akanwa karatura pasiteri ushobora kumbwira ngo Denise uragapfa n'uwindi nyakwigendera ariko kubera ko bivuze mbere y'uko mpfa ugasanga bibaye ikibazo ubugingo buhoraho butangwa n'imana icyakora imana wayiciriye bugufi kwihana no gusaba imbabazi umuntu akababara rero ushobora kuvuga ubugingo buhoraho ukamutera gucumura none yagira hariya agasitara akabara yego bwa bugingo akazabura ubugingo ukaba ni wowe mpamvu yo kumutuma reka nguhe urugero dore imbogo apfa ntibahise bakata ka kantu ko umupanisi yavuze ngo natanarekeraho cyangwa atari cyo gusa yari yavuze umva rero mbwire uzi ko babihuye amenya imana akayimenyesha n'abandi agerageza gukora niyo yatsitara agerageza kuvuga ngo nari nsitaye kwa jenayisu agasubira ntakomeze kunyura muri bya bintu ariko njyewe ikibazo mfite ni kimwe wenda reka tugaruka kuri icyo kibazo cyawe na njyana pasita ushingira uvuga yuko sikoviya yabeshye bishopu rugagi kandi yarasohotse ibintu udufite ibizibiti mbanza wumve ikizibiti kidahari ni ikigaragaza ko etaje ari iya rugagi oya etaje wenda ishobora kuba atari iya rugagi ariko kuba hasengera itorero ribyemo wenda ijambo yuzuyemo ngo wenda ni ugushidikanya yego ariko noneho ukurikiza odiyo ya sikoviya avugana n'umunyamakuru yaravuze ngo rugagi afite etaje imuhanga hasi yashyizemo urusengero hejuru ashyiramo amacumbi ahandi ashyiramo akabari na butike wabyumvise afite etaje imuhanga aho rero urumva ni ukuvuga ngo yamuhaye inyubako rugagi adafite deni reka nicyo kintu tugikorozinge reka nkusabe ikintu umukobwa mwiza kuri iki kibazo claude yisize n'amarangi rero tugisimba bibaye na ngombwa wajya mu manaki ejo bundi naje hano duko ikiganiro yarakaye umujinya uri hejuru ni ukuvuga ngo yisize n'amarangi reka iki kintu tukiveho bariya bavandimwe si byo bariya bavandimwe umwuka wera cyangwa araho mutagatifu abasange abahe kumvikana no kongera gukundana no gusabana imbabazi kuko icyo nemera ngewe ni uko buri umwe yababaje undi yego buri umwe yababaje undi ari rugagi afite uwabyemera pasita utabyemera ari rugagi afite ibyo yavuze byababaje pasita mutesi na ni sikoviya
Ntiskovi. Ari Skovia nawe yababaje rugaje. Ubwo rero bose ni waje imbere y'Imana. Ni kuri Imana izabasange. Imana ibasange. Hatarimo guhangana. Hanyuma rero wowe. Hanyuma rero. Ubwire. Denire kamubwire. Ariko hari ikibazo cyangwa kukubaza ntuje ntunshike mbaze nta kibazo banze baze turatinde muri kigali ntitunatinde mbaze mubaze Esperance yego banze okay Esperance kumukobwa mwiza Pastor Claude akaba yavuze yuko ubenga ubwo nk'ibyo arambeye Pastor urabona adasimenye afite ikibazo ariko se rega nkubwire cyangwa cyangwa mu diaspora hano ku ikazi aba diaspora benshi abakobwa n'abasore barimo ibintu murimo konganiza rero nabaheshe reka mba abantu bajye kuri karamina none TV yego ariko umukobwa n'ugira isoni ase ibyo twa twavuze tugiye kuganira umukobwa n'ugira isoni muhise mubigira gutya mukabivangavanga mwaretse tukakomeza impamvu ndakurambiye se base mbimenye urumva sekoro kubize nibitse abahungu babiri nta kibazo mfite wanyihoreye imyaka ufite iracyari mito cyane rero muri iyo myaka ufite hakeneye umuntu kubwira ngo ndagukunda I love you yego rwose baraza kugakata baraza kugakata je mvuga ko rero wabyumvise neza akeneye ukubwira ngo I love you nese umuntu niba ndamufite wasanga mufite mutsimbye hano arahari se excellent akai Mu mwandikire kuri WhatsApp mu menyane. Reka nkubwize kuri mbavarira inteza abantu. Urumva sindakura sindageze igihe cyo gushaka. Ufite ngomba gushiraho. Yego. Na kasomoyi. Wowe ukurikije hari ikintu kitwa ibikomere. Ibikomere byo mu rushako. Ndatekereza ko wahuye nabyo, nahuye nabyo, nigeze guhura nabyo. Hari igihe nigeze guhura nabyo ibikomere byo mu rushako. Wowe ushingiye ku bikomere byo mu rushako. Urateganya kongera gushaka cyangwa se uravuze uti mfite abana babiri b'abahungu ariko ntago nakomeretse nta bikomere mfite byagenze bite meze neza meze neza niki nzakomeza kumeze buriya rero hari ibintu umuntu areba kamera mu iki kiganiro zacyo dutinga yitonze ibintu byinshi bikatakata byabagize ntabwo turi muri kiganiro Hani kintu cyo kwedetinga kirimo. Urumva? Sewe muramindutse. Cyo nibaza je. Wenda Denise murampindutse cyo kwa. Cyo twibaza urumva ibyo twibaza na Denise ni ukumenya ngo SP afite umukunzi cyangwa ntawe. Denise yarambwiye ngashaka kuzaba marene ko kumwe. Urabona bitaba ari sasa. Ngiye ngomba kuba marene wawe. Ngiye rero ndacyari muto mwabantu mwe mudukurikiye sindakura. Urumva ndacyashaka kurya ubusugi. SP. Akabazo kamatsiko. Aradivorosheje. Ntiwadivorosheje. Ubundi bavuga ibintu bitatu hari divorce hari umupfakazi hari no kuba ari single hari no kuba uri single single niyo wagerageje ukagira uko ushakisha umwana nabwo uri single yego ibintu no kuri mu buryo babyita kuba uri umufemere kubese bikubangami erega ndi single uri single single ni umugabo afite umugabo sibyo ke ndi single single ni udafite umugabo udafite umugore ubwo ibisigaye zabiganira umuntu wese uzamuhamagara bazabiganira bafite uko bazaganira ariko uyu mukobwa ni mwiza rwose ariko se ntabwo ndi umukobwa ndi umumama uyu mumama ni mwiza se ntimukanye kamagambo ariko nibigera mu kwa 12 utaratubwira ibintu bijya mbere pastor kuwe mwaka iminsi itatu yego utarya utanywa yego fata amavuta yawe usiga uyu mubyeyi kabisa ibintu mumaze nzabishyura ariko se ikibazo mfite ni iki Kiyazo se mfite ni iki? Urumva atari byo? Noya niko bimeze. Niko bimeze bitewe nuko buriya. Iyo urebye hari uburyo witegereza ukareba ukavuga utari ko uyu mukobwa. Kwera iki? Kiwabo bataroga. Yekora. Umuntu usa nk'uyu. Byagenze bite? Byagenze bite? Azanse. Ngira icyo kibazo nibajije umuntu mukobwa. Kumenye ko ndi mukuru. Ngende umubyeyi byaye kabiri. Ndabizi. Kandi mfite imyaka 8 mu rugo.
urugo ibase begutwakawe burarumva ndase yewe nko bana umuntu mwiza nkawe siye myaka igiye twayigize nemaze se nk'uyu muntu aba ari umuntu wamutemwa ubushobora guha warahuye n'umuntu akagurenera reka dukore imibare ufite imyaka 8 mu rugo ubwo washatse ryari ngiye nshatse ufite imyaka 24 nine 24 eh undi koza 3 mu myaka 24 wari ufite ngiye nari mfite amabahungu babiri Mhm. Eka. Mu myaka 24. Nari mfite umwana wiga mu 2016. 2016 nari mfite abahungu babiri. Uko rero reka kwinjira mu buzima hari impamvu ibitenge nubaha. Nuvuga ngo cyemezo cy'umuntu. Umwana wawe muto yangana te? Afite umwaka umwe n'amezi atanu. Umukuru afite imyaka 7. Byo nyine nuwo n'umwana wanje wabucura. Araruta n'imfura ya. Rero ukuntu ndi umugore ushaje. Niba uri umugore ushaje. Ukaba warahisemo kwibera ku mihanda mane. Hariho abantu abana batoya. Ubwo rero turashaje. Ubwo hari impamvu reka tureke no kumwinjira mu buzima. Sinyo pasi. Yego. Hari impamvu baranyuzwe. Kandi turayubashye. Ni ukuri nawe twagukoshereje cyangwa twakomerekeje tugusabye imbabazi. Hanyuma umbwire na kameramani azabikata. Azaba. Nitwabuze Dani wese ari mu bwenge bya Claude hanyuma ngita umuntu mu gikari ukaba ugira bugakoroza igice umukobwa w'Imana ko mukunda kubi wagiye mu mwaka ariko ko nabonye je mutesi yinze na Gerard ngira ngo uburo ngira ariko wicara kosha ibintu mu nkoze nzawe bishura birange ngiye kuri kamera kandi narindi inyuma bari biki kazabikata ariko nibya kukubazira gura umukobwa mwiza kandi reka mubwire uyo nje kuvuga ngo uri mubi byari kuba ari ikibazo wari no kurakara ariko kubera ko mvuze ngo uri mwiza nabyo bibaye ikibazo rero iyo umuntu abonye umuntu mwiza nkawe sibyo noneho kuvuga uti uyu muntu ibyo byose si umwana kwereka adafite urugo abakobwa babi barashaka bavuga ku isura abakobwa babi barashaka bakabona abagabo abese nibo bababura ariko kubera urugo nararugize mama umukobwa yego hanyuma ntibyagenda neza ariko numva uranyuzwe nshinja imana yego byose imana ngo yaravuze ngo mu bintu byiza mujye mushima kuri ndashima ndumva meze neza imana yampaye urubyaro imana yari yarampaye umugabo mwiza mbyarira abana beza hanyuma igihe kigeze imana ibona ko bitari byiza bitari ngombwa ko bikomeza hanyuma rero ndashima ndashima pe kandi icyemezo wafashe kubera ko rero wagifashe reka tucyubahe igihe nikigera nkumva umutima wanjye ahubwo ni ikibazo ngiye kukubaza urumva hari igihe kizagera ukongera ukimariya cyangwa uzaba single forever kera njye nkunda gutanga urugero abantu bajye bambabara babyumve neza kera mama wanjye yigeze kumbwira ngo ibiri imbere ntaramenya njye nirinda kubivugaho kugira ngo hatazabye havamo gucumura cyangwa se kuzicuza ku byo navuze birashoboka ko igihe gishobora kugera nkumva noneho nanjye ndashaka gushaka ariko tageti nari mfite muri iyi myaka ntabwo ndayigeraho simbizi niba Imana izamfasha nkayigeraho kugira ngo nibyo by'urushako bigere cyangwa se niba igihe kizagera Imana ikavuga uti no ushaka wenda bizagufasha kugera na mugenzi wawe mufatanye ariko ibyo kumbaza ngo wumve uzashaka uyu munsi ntacyo nabivugaho kubera ko nanjye ndabizi ko ushaka ari rwiza yego kandi ndabizi ko amahirwe na buriya hamwe nshobora kuyabonera ahandi cyane rwose ntabwo abantu bose ari babi nta nubwo abantu bose oya nta nubwo mvuze ngo hari umuntu aje twakoranye ikiganiro aravuga ngo nta nkweto biburiya icyo nicyo nenge kuvuga reka twe kuvuga ububi bw'abantu ariko hari igihe ibintu Imana ivuga iti inkweto si yawe yawe izaza cyangwa se reka bigenze gutya nese kuba cyumva ko ari Imana yabikoze kucyumva ko Satani we atabyivangamo
birashoboka ko satani cyo kora nawe yadukoresha cyane twembikana kuko buriya satani agakunda abantu bameze neza urabyemera ndabyemera satani yanga urugo yanga abantu bameze neza igihe cyari cyo cyose urugo rumeze neza ruba rufite imijugujugu yego rero umunani ku ijana cyangwa 90 ku ijana bikarangira wenda abantu bose bigenze gutyo imana iba yabyemeye ngo bibe cyane nabwo ni satani bakomeje gushyiramo imbaraga nyinshi ni satani kuko ntago imana ikiba yaremeye nuko wowe nuwo mu partenaire wawe muhura mukereka ibirori ababyeyi mugashimisha ababyeyi yewe ikabaha n'umugisha mukibaruka ariko ntago imana biterwa na kese tutari buninjiremo ariko akenshi yo nta kibazo gihari ntangaruka mbizi hari biragoye yuko biragoye ntago imana yavuga ngo mutandukane ntago imana itandukanye umugore n'umugabo kuko bajya bibiri yavuga ngo urugo ni ijuru rito n'ese ubwo imana ntago akwima ibyishimo ahubwo nibaza ko ari satani uza mu ngo zacu sibyo akaduruvanga akarwanya nyine wowe ukajya ubona mupate nawe ukamubona nk'ikintu cy'isima gifite amahembe naho yakona ko ati uyu nguyu bikarangira buri muntu wese ari gushaka amahoro ku giti cye oya no icyo igihe icyo mujye mvuga imana igihe umugisha ingo kuko urugo ni rwiza nanjye ndabizi ko urugo ari rwiza wenda wowe wavuze imyaka numva imyaka iracyari mike cyari mike twe twabanje kudundaguzaho yo ya ntacyo ariko noneho reka nkwibaritse utegura ubukwe urabuteguye ubukwe burabaye n'umugabo wawe ni cyo kintu cyagutunga ukigera mu rugo kibe cyiza kibe kibi kikagutungura kikagutera stress ukatangira no kwicuza ukavuga uti ibi bintu mbijemo kubera iki cyangwa ukumbugize stress ngwe nk'urugero rworoshye hari ukuntu umuntu nk'ubu ukoze ubukwe urabizi ko abantu bakoze ukwagira abashyitsi benshi hari umuntu utabasha kumanajinga abantu benshi bitewe n'uburyo na mire yakuriyemo nkanjye ngewe ibyo byambayeho nkajya numva nabyuka mu gitondo nkoga nkigendera nkaza kugaruka saa tanu ndyama bitewe n'iki bitewe n'ubuzima ngewe nari mbayemo yego biri bungore guhita mbikurura ariko ikintu cya mbere hashize igihe kinini 2011 siko nigaga muri senkemane segonderi noneho njyewe ndakubwiye ngo kuva katiriyeme kugera sijiyemu nari umugore njyewe nize segonderi umugore uzi ko abo bantu twiganaga bigaga bari egisiteri apasi uzi ko kabusunzu twajyaga abamama biga bataha turonkome urabona uribuka igihe basubiza inyuma abantu basimbutse turonkome yego ntumbwe ko nawe kiriya gihe nakoze nasubiye yego nanjye nari narisimbutse ngiye gushaka ni ubu banteye inda nkiga segonderi ndabyara baranshaka papa w'umwana turashakana yego hanyuma mpita nsubira mu ishuri yego nkisubira mu ishuri mba ntwaye inda y'umwana mu mutoya yego noneho muri uko kubyara umwana mutoya barasuspanze nanone reka sambe ibyambayeho buriya imana iyo igukerereje no gutegera wa mugani buriya wasanga irimo kuntegurira ibyiza kuzagendera mu kirere amen n'ukuri ariko no ntabwo mvuga ngo inkerereza kubera ko naboneyemo ibyiza urumva nabyayemo abana nize mu segonderi ndayirangiza ntabwo ari bibi gusa pe negukabya naboneye yego harimo ibitaranshimishije ariko ibyinshi ntibyanshimishije kuko buri umugisha w'abana ni umugisha uruta ibindi byose nibyo nagiye kubwira rero kiriya gihe cyo gusubira inyuma kw'aba basimbutse turonkome badusubije inyuma nari ndi mu mwaka wa gatanu banabyaye umwana wa kabiri ndi mu mwaka wa gatanu segonderi ko nakubwiye ko ni mariya nkiri umunyeshuri noneho birangije muri uwo mwaka wa gatanu basubije inyuma abantu basimbutse turonkome nari mfite uruhinja mfite amashereka ajojoba
najyaga ku ishuri harimo twaduka ucu twinuze kuko numvaga hari ikintu cyari cyarambabaje hari jambo ryigeze kumbabaza umuntu yanyuriye numva ngize ishyaka ryo kwiga ndirivuga nta kibazo byararangiye ntumuvuge ariko iryo jambo rivuga oya reka ne kurivuga hatagira ndivuza abantu bahita bumva umuntu ariko kandi sinshaka kumuvuga none kubera iki ni story umunsi nabahotse mu mutima numva nabohotse ntacyo bintwaye nzicara nkavuga ariko nawo ntagari ntakibazo so umuntu rero yambwiye ijambo ryanye no kwiga no gushaka ku umuntu yambwiye ijambo arambwira ati uburyo uri umugore mwiza iyo uza kugerekaho n'amashuri uri kubura igitangaza n'ayandi magambo ntongeye kongeraho ariko yarahagije mpita numva ariko kubwira amagambo meza hari igihe imana ikoresha umuntu kugira ngo akubere motivation kandi wewe wabonaga ko birangiye urabyaye birarangiye kandi nshare nirere birarangiye none ndi kumwe n'umugabo nkunda kumva kuba mukunda birahagije no kuba ndi mukumubyarira numvaga ubuzima mbufite ubundi kuba ndi kumwe nawe numvaga ubuzima mbufite noneho ariko hajemo ako kantu kameze nka motivation ndavuga sha ndayiga hasi hejuru yego njyayo ndiga basubije inyuma abo bana nani abakoze abasimita turonkome mba ndi umubyeyi mubisi kandi nawe warahise mubisi ariko uruhinja rwa mama ukaba nawe uri muri abo ngabo ubwo urumva tayari kujya kwicara mu rugo byari bitangiye ndavuga ariko no uragenda urasusha ndagenda mbwira umugabo narabizi njya kunshakira ahantu njya gukora turonkome noneho basubije inyuma abasimbutse turonkome bavuga ko n'umunyeshuri agomba kwicara mu ishuri akiga yego urumva nta n'ubwo nari burindire ngo nzagende ngiye gukora turonkome basubiye ngo nicare mu rugo nige kuko umugabo wanjye yakoraga muri education yakoraga ibintu byo kwigisha yari bufate n'umwanya akanyigisha ariko n'ubundi iyo ntajya mu ishuri ngo natendinge hazaboneke attendance mu banyeshuri bazakora turonkome n'ubundi ntabwo byari gukunda arambwira ndagenda ndamubwira papa w'abana ndashaka kujya kwiga nkazakora turonkome ngomba kwiga nkarangiza arambaza ngo are you sure ndamubwira yego ugiye gusubira inyuma muri turonkome ndamubwira yego aragenda anshakira ikigo cy'umuntu wari inshuti y'ahantu uzanye rusange ni Rwamagana abantu ngira ngo arazanye rusange inshuti yanjye na ndodesha ko za kotoni nani za uniformu z'amashashi ariko nubwo z'amashashi n'ishati nambara kake n'ishati ujya muri interina ndi umubyeyi ufite amashereka ajojo ujya muri interina no uruhinja nize ntaha hajya mu gitondo nabaga iwanjye urumva yanshakiye Rwamagana yanshakiye ishuri ahantu hangana nko kuva hano ukagera harimo urugendo pe rutari runini ariko urumva ntago najyagayo ngo nige njye no konsa yego wagendaga ugiye nyine nasigaga nkamye amashereka nkagenda nkiga cyokora naba nzi ko nasize atameze neza nkaza kunyura kuri bureke nakubwo nkaza basanga biza abandi niga mvunika pe ariko ndavugane sha ubwo rero turonkome urayikoze uranayitsinze usubira mu wa gatanu ariko mpita ngiye nasubira mu wa gatanu hahandi nigaga n'ubundi hanyuma ndiga papa w'abana yabonye ngira ngo hari yabonye intuza mfite ishyaka anshakira abakozi babiri uwo mwana nkajya ngenda nkonsa ariko noneho ngaho nakomereje mvuye gukora turonkome hari hafi yo mu rugo nkajya ngenda nkiga muri bureke nkajya konsa umwana ndiga ndarangiza segonderi ndarangiza segonderi noneho hari ibintu bitameze neza hahita hikubitamo ibyo ngibyo byo ku rugo rusenyuka kandi rusenyuka namaze no kubona buruse yo kujya kwiga kaminuza hano i Kigali ndaza nza mu buzima bubabaye ariko ushobora kubona ko ndamwanamukiye muranshotoye reka turekere icyo nashaka kubwira ni uko nagize umugisha ndiga segonderi na kaminuza ndayiga ndayirangiza kandi n'ubundi ndacyafite ntuze yo gukomeza mbako igihe nziga nkumva ko kagahinda gashize ewe wanakuhaje kabisa ntabwo biba byoroshye ushobora kuba waranafashe n'inshingano uri umwana akaba ariyo nayo mpamvu ushobora kuba byarabaye
ntago nshaka kubyinjiramo ariko ushaka wenda ari n'intandaro y'ibyo byose reka nkubwize ukuri urakoze kuvuga icyo kintu niba hari abana b'abakobwa batwumva hano twicaye ku ikaze TV niba uri umwana w'umukobwa ntago nakugira inama yo gushaka ukiri muto yego pe ubishaka ntago twamubuze yego kuko buriya yavuga ati bari yase bose ko bafite abana bakuru kuki barimo konjuka ariko niba uri umwana w'umukobwa gushaka ukiri muto nibibite yeah kuko hari ufite ufite amahirwe menshi yo kurusenya ubukirangaye hari byo utakamenya urumva ubicyumva nabi kubera confidence z'ubutoya yego hari nige noneho uwo mubanye ko byagenda kose abakuruta yego hari nige noneho agumye kugufata muri angle y'ubwana kanagusuzugura noneho wowe bikakubangamira wowe kubera ko wamaze kwinjira mu nshingano deja bikarangira bikubangamiye kubera ko umuntu yemera gufata nk'umwana yego noneho ikibi gihari abo bakora nuko basigaye banashakana bose noneho hari abana naba no gushaka uri umwana ugashaka umukuru ubu ngunge wa Tristan nakubwira ngo niba uri umukobwa aho gushaka umuhungu mungana muri bato mwese ahubwo washaka umugabo ukuruta nibyo byiza n'ubundi naho ubundi gushaka nanone muri bato mwese nibyo byiza ariko niyo bashatse bashakanye ari bato bafite ubushobozi nta kibazo barumvikana nabwo ubushobozi reka nkubwire Daniel ntabwo ubushobozi bwubaka urugo ndabizi ariko iki cyigisho uzambare tugikora umusomyi ntabwo ubushobozi no kubaka urugo biratanga ubushobozi no kubaka urugo I know ndabizi ubushobozi bwubaka urugo buba hano mu mutwe yego naho mu mufuka umufuka rurasenyuka kandi mufite mu mufuka huzuye hanapaki ubushobozi ni mu mutwe nibwo abantu babura kugira ngo bubake nanjye nibwo nabuze kugira ngo bubake ubushobozi bwo mu mutwe none uri blaming kubera igihe nari muri iki situation wari urimo nibyo wakoze urwarasenyutse ukumva ko wi blaming reka nkubwize ukuri singiye kukubeshya harimo ibyo nakoze ninge byatumye rusenyuka ntago amakosa ari y'umuntu umwe gusa nanjye ndayafite abantu bari kudukurikira bumve yego na se nkubeshye nigire mutagatifu oya ntago nanjye hari amakosa nakoze mu na nubwo wanabimbwira ngo mbyumve kuko ntago umuntu umwe ari usenya urugo rwose n'abantu babiri basenya urugo kandi rwabo kuko buriya kuko y'umwe y'umwe ashatse kurusenya undi akihangana kuko byagenda kose rero ubashije kwihanganira mugenzi wawe rurakomeza nawe iyo abashije kukwihangana iyo habuze kwihangana rero hagati yanyu mwese iyo habuze kwihangana buriya njya mbabazwa n'abagore bajya hariya cyangwa abagabo bagashinja abagore babo ngo babasenye ingo cyangwa ugasanga abagabo umugabo akajya hariya agashinja umugore ngo yamusenyeye urugo umugore wese cyangwa ugasanga umugabo arashinja cyangwa ugasanga umugore arashinja umugabo ngo yamusenyeye urugo kandi byarashobokaga ko tuzabikora ikiganiro nk'ibiganiro nka bingaye kuko byarashobokaga ko uzi impamvu ukiri kumwe n'umugabo wawe nuko ufite kumwihanganira of course nawe impamvu akiri kumwe nawe nuko anyihanganira kuko utari umunyamafuti cyane rwose kubura kwihangana rero ni ukwa buri wese ntagaruka umwe yego kubura kwihangana ni ukwa twese abantu bari mu ngo banabyumve iyo ubaye niyo mpamvu bavuga ngo iyo uri umugore w'umunyabwenge uruba ariko yari umukamaka exceptionnelle izo ka exceptionnelle zari nyinshi cyane hatagira umuntu uburyo umuntu ushobora kumwoza ukamusiga ukavuga ati hatagira umuntu ufite uhuye n'ibibazo ngo yumve turamuneguye hari amaka exceptionnelle atari kwihanganirwa mu rugo yego kabisa tubona ko ari shitani yinjiye kandi afite imbaraga hatagira ugira ngo turimo turamukomeretsa oya uko kwihangana utagize ibyo bintu byawe byatumye utabasha kwihanganira ntabwo tubigaye gusa hari ibindi bintu mu rugo bitari byo kwihanganirwa yego reka tubashimire kubwo umwanya wanyu mwaduhaye mukadukurikira nizere yuko ibintu byose mukora mwerekeza amaboko imana ibaho umugisha saba imbabazi wahinduye ikiganiro atari cyo twari tugiye gukora ngeze mu kiganiro mbaza ibintu byose ariko reka musaba imbabazi nishyira ko abandi bantu bitewe mu kideyi barana kubabaje mbabarije ndi umuntu si byo turabashimiye cyane mujye abantu bo ku ikaze mujye kuri karame nanone mukore subscribe si byo dushyigikirane kandi turabakunda cyane abantu mudukunda natwe turabakunda kandi n'abatwanga natwe
turabakunda twenaga kubanga twenaga tubanga turabakunda murakoze cyane.